Rahul agira icyo avuga. क्या है? Urukundo ni iki? What is love? प्यार। Urukundo. प्यार दोस्ती है। Urukundo ni ubushuti. अगर वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त Nimba utamugira inshuti yawe, तो मैं उससे कभी nta n'ukuntu mwakundana umukobwa. क्योंकि दोस्ती बिना तो प्यार होता ही नहीं। Hatari ubushuti nta rukundo rwabaho. प्यार दोस्ती है। Bivuze ngo rero urukundo ni ubushuti. Love is friendship. Wasn't absolutely delightful. Mbega rwose ukuntu Rahul arenze, aduhaye rwose ahangaha igisubizo cya nyacyo, aduhaye answer ikwiriye. Have you heard that? Tayari Rahul yerekanye ko ari umuhanga mu ishuri imbere y'akuki. Delightful. Kumbanga disi kano k'agasazi k'Imana kabyibajijeho kati urukundo ni ubushuti, love is friendship. Kumbanga dore Tina akantu kose ataye hasi arucungira hafi, haje umudiyakonido. मुझसे दोस्ती Aratanga keya nyinshi cyane. Ese waguha agakomo k'ubushuti wakemera? Agakomo ko turi inshuti urabyumva uteye nkaguhaye? Ni Tina nimba yaba rwose umufriends wiwe. Kumbe kano ku ruhande kasigaye kabyibazaho kata umukunzi atari inshuti yawe ntabwo mwakundana. Uyu nawe gutaha bamuhaye agakomo, yinjiye mu kigo umuhungu yamushotoye. Nuko bitangira hahandi wicara wenyine ukajya wisekesha. Umva kugona hano hari ugona, ni muzehe Marihotara. Muzehe Marihotara mbibutse nta mugore afite, umugore yapfuye kera. Kumba ahangaha amugana Buriganza, wa mugore w'icyuki mu kigo araka muzehe. Miss Braganza. Telefone arayitaba harasama. And I'm sure Uyu munsi bateguye ahangaha show y'abanyeshuri mu kigo, bagiye kurushanwa kuririmba ndetse n'amashuri menshi. Gusa muzehe telefoni y'umwarimu Buriganza yakiriye ahangaha yishima cyane. Rehearsal complete हो चुकी Iyo kuri telefone bavugana muzehe rwose kuri bari ibyishimo bya danger bihambaye. Ejo hazaba rwose amarushanwa y'abanyeshuri ibigo bitandukanye. आपकी वजह से Yego rwose uzahabe byose, ntabwo nabyanga Buriganza, nzaza. Really, Miss Braganza. Ariko mana Buriganza. Really, Malhotra. Rwose Buriganza, Imana yarakuremye. Buriganza uri icyuki. Buriganza muzo yaguye hasi akiri muri Buriganza. Sasa ntibwatinze, hakuno ibigo byaje kurushanwa ni ukuririmba, baraye mu myitozo bitoza. Kumbangaha n'ibyangombwa umukobwa ntabwo yambaye agakomo yamuhaye agakomo kuko bari inshuti, ntako yambaye. Oh my God! Kumbanga bakiri aho ntabwo abanyeshuri babo babashije kuza. Muri karitsiye batuyemo habayemo curfew. तब क्या? Bimwe bafunga amazu yose bagatuma uyu munsi ntabwo mujya hanze y'amazu, hari irondo, hari impamvu runaka, nta no kujya mu mihanda. Sasa abanyeshuri babo aho bari bagiye kurara ntabwo uyu munsi babashije kuba baza muri iyi marushanwa. तुम लोगों को ये करना पड़ेगा। Ntibwatinze लोग feri ya mbere ahangaha Anjali Mr. Malhotra. Na Rahul babaporopoze neza kuko baririmbira ikigo cyabo. कुछ नहीं आता। Baririmba indirimbo batitoje, mbese gusa nyine bagende baririmbe bagaragaze ko bashoboye. Even if the back. Barabyanze, ntibishoboka. तुम लोगों को कुछ नहीं होगा। जिन स्टूडेंट्स ने performance Nta rwose nyine muririmbe mugaragara imbere y'ikigo cyacu nubwo mutakoze imyitozo, gusa basi turaplayinga indirimbo mwe mukore miming. गाने Rimwe uririmba muri karaoke indirimbo zitari zo bazigucurangira हाँ जैसे फिल्मों में हो ku mpande wigana bafure. नहीं चलेगा। Ntabwo bishoboka. मुझे में नहीं चलेगा Rahul. Banze kubikora, bafunze umutwe. नाम चिन चिन चिन। Baririmbe barabikora uko ari bubigenze, babigire gutya, babiririmbe gutya. Abarimu aha barabereka, abarimu baravangiwe. Rwose muririmbe gutya nkuko nabikoraga, sibyo? No. Hoya, abana barabyanze. Mwarimu avayo mukuru aza abatera injuga. Anjali तुम Mwabana mwe, Anjali. अपने college के Kuko bazi ko izina ry'ikigo cyanyu ntabwo kubera ikintu cy'ingenzi ku buzima bwanyu. Mwabana mwe, ikigo cyanyu izina ryacyo ni ikintu gikomeye cyane. Ikigo gisebye nawe waba ugiye guseba. Come on, Rahul. Rahul, turirimbe, nta kundi, dukorere ikigo cyacu. Ikigo wigamo iyo gisebye nawe uraseba, gusanga ufite diporome y'inyatsi aba ari ikibazo. Baremeye. तुम भी हमारे साथ चलो, come on. Sasa bagiye kuririmba na Tina. Tina arabyanga, oya njye sinabwo ndi buririmbe. Hey, Anjali. Ah ah, wimwinginga ariko se. इससे क्यों पूछ Nimba byanze mureke, uramwiwe musabira iki, twigendere. Tina cyarahuru cyamurakariye, cyamuhaye agakomo yanze kukambara, nakunda akamenyero. Sasa undebere aba basiketeri ebyiri abanyakavuyo baje kuririmbira ikigo cyabo indirimbo batitoje, araka Rahura abyina nabi. Noneho kuri Anjali dore yewe basikete niyo bamenyereye. Take it from the top. Big. Ngaho rwose DJ playing indirimbo. DJ ahangaha. Agiye gupuringa indirimbo, yapurinze indirimbo y'isengesho, ahashyiramo indirimbo ya mbere mbi abanyeshuri batabyina. Indirimbo ahangaha ashyizemo kuyiririmba ni gake gake, kugira ngo iririmbe igenda gake gake mu njyana wirya. Sasa uri imbere yamenyereye kuri iz'aba hip hop, ararapa ararapa. Ahangaha barabavumbura ko arimo kubeshya, ko abeshya, indirimbo atari iyabo, iri muri bafure. Abatekamutwe hano, dore yewe, dore yewe, dore yewe rapu. Sir, mistake हो गई, wrong tape लगा दिया मैंने। Ubanza rwose kaseti itari iya nyayo, tape nayibeshyeho. Barabeshya, dore hakurya do barabeshya ngo batera intoryi, intoryi kuri stage, intoryi, amabisukwi, amabombo, amabuye kuri stage, babateye n'amagi. Bakiri aho stage barayizimya. Bakiri aho humvikanye umurya w'inanga, hari uwaje gake gake inanga ayihushura, uwaje anosha imirya yayo y'inanga. Dore ngo abatangiye guseba kandi haraza umucunguzi. Haje Tina, umuziki arawumva. Dore papa ye, dore papa, dore papa. Ahangaha afite umugore, bose mu kigo bigishamo ni abasazi ebyiri. Gake gake acuranga, yaje yanabyambariye, akorera huru mu isoni na Anjali. Ati uyu munsi nabonye umuntu, I found someone, koi meri geya. Dore ahangaha umusazikazi wabo, abanyeshuri bakunda byacitse, kandi uwaje ahangaha yambaye mini bamukunda cyane, bishimiye Tina. Ahangaha baharahuru akanya yigaragaza, wakunda hiti zitari ize, do gikunda shimwe shimwe ikinyakavuyo, araka ajya imbere abiryohamo, acuranga ibitari ibye, abanyeshuri barishima, araka buriganza. Dore yewe, ati ntabwo nzi ibyanjemo, meze nk'uwatangiye kwibura, nimba ari ubusazi ntabwo nzi icyambayeho, sinzi icyo ndi cyo. Ati ko imerigeya, I found someone, ndetse nabuze umutima wanjye, nabonye umuntu, ntabwo nzi icyo mbwira inshuti zanjye. Babonye umuntu uyu munsi babahinduriye ubuzima. Ni amagambo ya Sharuko cyangwa Rahuru. Ibyabaye umunsi wa none byamucanze, byamushobeye. Uwo yabonye yamutwaye nk'umusazi. Yewe imbere y'ikigo muri abanyeshuri, Anjali we akunda gusa ibisimbagurika, yambara nk'abakanishi. Ni ka Anjali, ni agahungu mu tundi duhungu do, na make-up kazi karacyari umwimerere. Koi meri gaya, ako nako vuba ngaha kagiye kuzasobanurwa. Koi meri gaya, ntimuzagacikwe. Kumba ahangaha mu kigo Rahura arabyumva cyane, Katina katangiye kumureba, ni bogare mu rungano rwe, nako nakuki karasobanutse, gafite imyitwarire y'Ubwongereza, kavuye London. Gake gake Rahuru yatangiye guhanga amaso akuki, bakise kuki kuki hotahe, ngo hari birimo kugenda bimbamo gake gake mu mutima, hari ibyabaye mu mutima wanjye, some things happening in my heart cyangwa to my heart. Kumba dore akavuyo, ati ntabwo nzi ibyambayeho, batangiye kunyita Romeo. Abantu bose byaba chance byamubayeho. होश था Ati kuva खुशियों ejo जोश था n'ubu nahindutse. चैनी है क्यों, फिर ये बेताबी है क्यों, क्या कोई खो गया? कोई मिल गया। Afite umuntu yabonye ओ मेरा yavuye mu bye, yataye umutwe, ameze nk'afite ikintu yabuze, क्या बताऊं यार। yaburiye irengero ryacyo muri we. ओ मैं तो Sasa abanyeshuri hakuno, stage iriho Anjali na Rawuru, abari hita bari akavuyo, ni uburyohe gusa gusa. ए, मिल ही गया। Kumba dore ibyishimo, dore animatrice nawe yaje kubyina na buriganza na muzehe araka animatrice imbere y'abanyeshuri, kandi yambaye akantu kagufi. Araka buriganza na muzehe havayo, muzehe marihotara. Ye muzehe, yewe yewe yewe, ayayayaya! Muzehe ni se wa Tina, ni principal mu kigo, ariko mu kigo ibyishimo ni bwose. Ubundi abana bishimye, bishimiye ikigo, menya ko byanga byakora ikigo cyanyu nawe uzahava. कौन है जो दिल से यूं छा गया? Uyu ko ari nawe के बताऊं ntazi uwamutwaye umutima. पाऊं मैं, नाम उसका है क्या? Ntakavuze uwawutwaye gusa, ntabwo navuga izina rye. पर कुछ तो कहो। Basi gira icyo uvuga, ariko ntuvuge uwo muntu uwo ari we. Ngaho ndangira uwantwaye umutima. है वो मेरी सांसों में है वो। Ati umutima wawe uri mu maso yanjye, mvuga iki inshuti zanjye? कोई मिल गया। Ko nabonye umuntu। ओ मेरा दिल गया, क्या बताऊं यारो। Aha mu kigo performance yararyoshye. कोई मिल गया। मिल ही गया, ए, मिल ही गया। मुझको क्या हुआ है? Ati ntabwo nzi icyambayeho। खो गया हूँ। Ariko ameze nk'uwibuze। पागल था मैं पहले Nimba ari ugusara, या अब। ntabwo nzi icyo nabaye, byanshobeye। बहती है निगाहें और बिखरे हैं बाल। No gusara yasaze। बनाया है क्या अपना ये हाल? कोई मिल गया। Abari inshuti ebyiri, मेरा दिल hajemo iya gatatu, ndetse gatatu yabajemo। यारो। Bose bageze nk'abasazi. Dore ahangaha mwarimu principal na buriganza। कोई मिल गया। Yewe! ही गया, मिल ही गया। Abarimu bose byaryoshye, principal atangiye kugwa mu byombo। गया। Ikigo cyose barishimye. Ubundi abanyeshuri umubano wabona ikintu cyose kugira ngo wuhuze. Iyo bahuje umubano w'abanyeshuri, menya ko byanga byakunda no kwiga kwabo bigenda neza. Kumba ahangaha dore ngo Tina na Rahuru baribyinira hakuno, ka Anjari kabahanze amaso hakurya, babyina bameze nk'abagaheje. Ndetse animatrice areba, yabonye Anjari ajya ku mpande ameze nk'aho yigunze. Kwanga babyina, kandi Anjari gake gake yatangiye kubona undi muntu Rahura ahugiyeho. Uwari inshuti ye magara bahorana yahugiye ku wundi muntu. Hakuno principal bamuhaye bizu aragwa, yishe umunsi mukuru w'abandi. Kumba ku ruhande sasa, buriya hari igihe utunga imari utazi ko ari imari. Anjali. Anjari. क्या हुआ? Ni iki kabonye ukuntu? पता नहीं क्यों। Yewe, ntabwo nzi ko nabivuga, gusa nkumbuye mama. Karabeshya. मेरे होते हुए तुम Wivuga amagambo nk'ayo ngayo, ndahari. Mbwira, ndahari ku bwawe, ninjye nyoko hano na animatrice niwe mama, niwe byose ku ishuri. रोने से कुछ नहीं होता। Aha ntabwo amarira nk'aya ngaya amafuti akemura ikibazo. Kumba ahangaha mu kigo Rawuru muri siporo hose aba ariyo, no mu ishuri arabyumva. Dore ahangaha umufana mbere wa Rawuru ni uyu nguyu haje Katina. Mbibutse ejo twabonye ukuntu byagenze. Rahul, juice juice. Rawuru nguye kaji. Kumba ahangaha Rawuru afite icyuki yabonye, arimo arabaza Katina, akakira ijisho kano kareba karamwigana, binyuze kabe nk'agakobwa, ni agahungu ari muri siporo. Anjari. तो तुम कब से जानती हो? Ese Rahuru muzanye igihe kingana iki? ओह। Ku munsi wa mbere yaje ahangaha turigana. Naramutsinze turarwana, nuko nyine twabaye inshuti kuva icyo gihe. Kavugavuga cyane. तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त है ना? Ese Rahuru ni inshuti yawe magara, best friend? Oya. सबसे अच्छी दोस्त है। Ah, ni Rahuru, ni inshuti yanjye magara. Rahul, juice, juice. Rahuru, nguhe jus. Ese Rahuru murakundana? Uramukunda? Kibazo kumba ahangaha Rahuru avayo. मैं जाऊँ? Yewe, imbere y'agakobwa we. आज वो Sasa Rahuru, Tuesday है ना? Kano ka Anjali ni inshuti magara bisanzwe, ni akajama ke, nako ni akajamante. मगर We ubu ngubu tari tagati iri kuri kino cyuki, karitambitse, karamwitambika, reka Anjali kamubuza ko kwegera icyuki. Avanga hagera ajya gushaka umuryango. Genda, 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 genda. Ariko nubwo agiye kugenda, asanga umuryango w'iwabo ngo uyu munsi asure umuryango ku wa kabiri. Yarerekeye kumbanga ku rusengero ngo yavuye ku ishuri ni Katina. Kumbanga ni naho Rahuru yaje gusenga ahangaha. Mana rwose, Mana ndagukunda cyane, Mana umfashe, urabizi ntabwo nzi chemistry, shimira nsinda Mana rwose, shimenye itsinde Mana, kandi Mana mena amafaranga Mana, Mana uyu munsi mena yabyeri Mana. Kirasenga, barigana we na Katina. Karaseka ubusa nawe aseka ubundi, ye aseka ubusa nawe aseka ubundi. है क्या? आगे देखो ना। Ya yewe, mva reba imbere dusenge, imbere dusenge kiri karuma. Sasa ibandi ryahe ryo gusenga ryahunze icyuki, arerekera kaza kamukurikiye, afata imbusa nimwe, indi arayambaye, imwe arayifata, indi arayambaye. Bite, bite? तुम्हारे रिश्तेदार यहाँ रहते हैं। Ariko se ko wavuze ngo ugiye kureba bene wanyu kuwa kabiri, abene wacu bari aha, bari hariya, bari hano, bari hariya? Kiramubeshya. अच्छा। None Rahuru, Khanna हर Tuesday मंदिर आता है। Cyangwa buri kuwa kabiri uza gusenga? हाँ। Yego nyine, mbega byiza. College में झूठ क्यों कहा था? None wabeshye ko uje gusenga ku ishuri erega. मंदिर नहीं आते नहीं। Buriya nta muhungu usenga, babaye umurezi buri baye mu nigga, nta nigga isenga mwana, nta nigga yajya gusenga ngo ipfukame hasi itangiye inarire. पर तुम आते हो। Nta manigga arya akantu, ntabwo amanigga yiteza amasengesho. How sweet. Sasa anyuze ahangaha buri munsi ngo asenge kubw'umuryango we. क्या करते थे कि ये Nibo bene wabo ni Rahuru. ये नहीं। Nta mwana rwose ugira ibanga nyine ko nashaka no gusenga rwose batabimenya. Buriya rwose umuntu w'umugabo, nta muntu w'umugabo upfukama ahantu nk'aha ngo asenge, ngo yubame imbere y'Imana ajye kurira. नहीं छुपता है। Cyane ko buri muntu w'umugabo yubama imbere y'abantu batatu bonyine: अपनी माँ के imbere ya nyina, imbere y'Imana, n'imbere umuntu w'umunigga nyine ahantu yubama. Buri umuntu w'umunigga kirikomereza. Ariko disi ni icyana cyiza. Tayari Tina yatangiye guseka ari wenyine. Kumba ku ruhande, mwa mwe, ishyari si ikintu. Dore ngo Anjali aratangira guhinduka. Wari umuhungu yaje yambara chaînette, yambara impeta mu biganza, yisiga byarya ni fond de teint, make up, fata n'amaherena, tangira yambare, agiye kwambara iherena baramukanze animatrice. लगेगी। Bwa mbere Anjali yifuje kuba umukobwa. पता नहीं Arimo kubona Rahuru bamumujyana. लड़कियों जैसी हरकतें करेगी। Yamupfushije umusazi ngo ni ishumi ye, none ishumi haje undi umujyana. की चिट्ठी याद आ रही थी ना? Kumbanga kiri hano haje n'akandiko kavuye iwawe. Fata nka mfite n'urwandiko ruvuye iwanyu, manza urusome, ni n'impano nkuzaniye ivuye ku muryango wawe. Kumbe kandi aho kari mu rugo. Mbibutse ikigo, urugo rwabo rutuye hafi y'ikigo cy'ishuri naho biga. Yewe Tina, haje igisambo, ni cyarahuru n'inkubaganyishaho cyuriye urwego. Rahul, तुम यहाँ? Rahuru se n'iki muri aya masaha y'ijoro? तो मैंने सोचा तुम्हें भी नहीं Nanjye nabuze ibitotsi, basi nzanga tuganire tu. सोच रही होगी। Nyine. हाँ। वैसे तुम्हें फूल ज्यादा पसंद है या chocolate? Ese ntabwo ukunda indabyo cyangwa shokora? Kubera iki? कुछ भी नहीं हो ऐसे। Nyine mbwira, ukunda iki muri byombi? Mfite amatsiko. Just kidding. Nta kintu urebye, avanayo ururabo rwa mbere aramuhereza. वैसे chocolate Na shokora nazo ntabwo zikunda. Yateguye ka kado. पर Ariko se hano hanze naho ntabwo ari ahantu heza ho kuba, dore aheza ni indani mu nzu. Ngaho ngwino. ये तो Injira nacyo, kaninjire. Aca mu idirishya, ni umurara iyakareba ku buriri bw'abandi. Ayaya, mbega uburiri we! अरे, तुम खड़ी क्यों? Yewe, vayo, vayo hano, vayo hano, vayo hano, cara ahangaha, cara ahangaha. Cyo ni inkubaganyi, ni ikinyakavuyo, nta bindi ateganya ku mukobwa. Kumanga umukobwa akunda gusoma ibitabo. अरे, ये वही कहानी है ना जिसमें आखिर में मालूम पड़ता है कि husband Arimo rwose usanga asoma करने किया था। igitabo Thanks. Any time. kijyanye किताब पढ़ रही हो, मुझसे पूछ लिया। n'abakunzi bicaho bakoranye bakoresheje amasasu. कैसे हूँ? तुमने अपनी कहानी खत्म नहीं की। Ariko se Rahuru, ya nkuru kuri munsi utayirangije? जो है तो मैंने Ahanga aramuvangavanga inkuru ziterekeranye z'abakozi bo mu ngo n'ibiki. Oya nyine, ya nkuru wambwiye. मंदिर वाली कहानी। Ya nkuru nyine wambwiye turi ku rusengero. मैं किसी मंदिर को Iyi nkuru yihe? Hehe uri rusengero? Right. Ya nkuru nyine wambwiraga. वही कहानी। Nyine ngo umuntu w'iniga nyine ngo yubama imbere y'abantu batatu. माँ के आगे। Nyine ngo ahantu umuntu w'iniga yaca bugufa gapfa nyine kwenda kubama akanapfukama hasi, माँ के आगे। ngo ni imbere ya nyina n'imbere y'Imana और n'imbere y'iki nyine, imbere he handi hiki se? Rahul. Rahul iki? Rahul. टीना। Akiri aho isa arahamagara, isa arahamagaye. Rahul, पापा आ रहे हैं। Congratulation. Shut up, Rahul. Rahul, तुम अभी यहाँ से जाओ। Okay बाबा। Papa akobwa mugezi araje sasa, acanganya none Rahul nace mu muryango, ntabwo umuryango wawucamo, barashwana. सामने और Uwo muntu w'umugabo apfukama imbere y'abantu batatu, Imana na nyina na ceceka ceceka, asigaye nkubwire umugabo nyawe. Undi wa gatatu apfuka mbere ni wowe. Rahu, umugabo nyawe aca bugufi imbere y'Imana na nyina nawe. Tayari umutoma w'ikinyejana yarawumuteye mu byari burage. Rahul atangiye kubyinjiramo kumbanga muzehe marihotara. Sasa asoza imbere y'inzu ahasanga urwego, byanga byakunda amabandi aje kwiba furati yanjye, baje kwiba furati yanjye uyu munsi ndabafata. Itoroshi barayimuhereza, aya mabandi arambona, ariko itoroshi ivuye hera, ninde uyimpaye itoroshi ivuye ko mbonye itoroshi mvuze igahita iza? Ni umuzimu, nanjye uyu munsi kamba umuzimu sha. बताएगा तो मुझसे डर जाएगा। Nimba ari n'umuzimu urambona, ntazi ukora urwego, biranga biranga. Kumbanga co buriganza ari muri siporo z'ijoro. सीढ़ी। Muzare ku rwego rwamucanze kurwurira, wakimara we kigisaza. खुद अपने ही घर में। Ko winjira mu nzu wawe wagira ngo ugiye kwiba iwawe, urayinjira umeze nk'ugiye kuba wububa. Kumango yataha avuye kwa mwarimu, yagonze umunyeshuri yakunamo gutaha nawe ajya mu nzu y'abakobwa bose angaba mu kigo muri interina. आ रहा था। मुझसे क्यों? वो मैं Cyagonze mushiti wacyo bakiri ahangaha, acaho kibona umwe। नीचे नहीं, ऊपर। Aha rwose hakurya hacaho kibona umwe, shooting star. कहते हैं टूट Kandi rwose ngo iyo uciyeho ukavuga icyifuzo cyawe kiba impamo. Ngaho vuga icyifuzo nawe kivuge, bose bavuga icyifuzo cyo mu mitima yabo bifuza. Tayari gake gake Rahuru bisa nk'umutima indani wa Tina yatangiye kuwinjiramo mpora mpora. Bakise kuki kuki hotahe, ngo muri njye indani hari ibyabaye mu mutima wanjye. Rahuru mu kavuyo ke, dore ngo Tina aramwiyegurira kandi Anjali amukunda. Akaririmbo keza cyane kenshi mwagiye mukumva, uyu munsi mwumve inkomoko yako. Ni inkuru ya Anjali na Tina na Rahuru. Okay. तुम पास आए। Ati waje hafi yanjye। यूं मुस्कुराए। Uza umwenyura useka। तुम पास आए। Ni amagambo y'indirimbo। यूं मुस्कुराए। Waje hafi yanjye। तुमने न जाने क्या utangira kumpa inzozi। दिखाए। तुम पास आए। Waje amusanga। यूं मुस्कुराए। Yaje amwenyura। तुमने न जाने amuha impamvu yo kurota। सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता। Ati muri iyi minsi umutima wanjye ntukigoheka, ntukibyuka, ese nkora iki? क्या करूं हाय। Ko hari ibyambayeho कुछ हो mu mutima wanjye. तुम पास आए यूं मुस्कुराए। Ni amagambo y'indirimbo। तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है। क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता। Bakise kuki kuki hotahe। क्या करूं हाय, Hari ibirimo kugenda biba कुछ gake gake mu buzima bwabo, ibyo batazi byabajemo ubwabo. Ibyatangiye ari imikino, uwaje mpora mpora, uwaje amwenyura aseka yishimye, atangiye guhindura ubuzima bwabo. Rahuru. Ugashaka Tina. कैसा एहसास है Ati ibi ni iki? नहीं है Aya ni marangamutima nyabaki? Ese iyi ni inyota nyabaki idashira? मुझ पे सनम छाने लगा। Ubwo si ugukumbura, ni ikindi kindi. न जाने क्यों चैन खोता है Ati nawe uzi impamvu करूँ हाय umuntu yisanga yabuze amahoro mu rukundo. होता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है। Abatangiye gukunda batangiye kubura amahoro, niko urukundo rumera, hahandi mutima wawe indani byinshi birwaniramo utazi icyabizanye. Bose ahangaha gukundana bitangiye kubabuza amahoro. Anjali arakunda Rahuru, Rahuru ahanze amaso Tina, kandi na Tina we yatazi ko Rahuru nta wundi mukunzi afite. Ntumbaze ngo Anjali azabyitwara mwate. Ibyo nasabye Imana byose yarabinsubije, ndetse Imana yonyine niyo zi igihe cya nyacyo aho ninjiriye mu rukundo. ना जाने क्यों Ndibaza ukuntu nabonye amahoro आने लगा। muri iyi ntambara itoroshye. तन्हाई में दिल Nicara njyenyine संजोता है nkibuka iby'ahahise, करूँ हाय ariko se nkora iki कुछ कुछ होता ko hari ibyambayeho mu mutima wanjye करूँ हाय biri kujya biraba कुछ कुछ हो indani mu mutima gwanjye. तुम पास आए यूं मुस्कुराए Ni amagambo y'indirimbo. तुमने न जाने Ati hari uwaje amwenyura दिखा yinjiye mu buzima bwanjye ampa impamvu yo kurota, यूं मुस्कुराए antera kwibaza byinshi. तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है। Bakise kuki kuki hota he, hahandi wisanga uri uw'umwe useka umwenyura mu kandi kanya ukimyoza, indani mu mutima hari ibiri kujya biraba. Rauru, Tina na Anjali we na baro ye ntabwo bajya batandukana, ni umuhungu mu bandi. Kumba ahangaha mu kigo dore hakuno, dore Rahuru w'ibyo byose, do ni gatuna mbwenu. Ah, dore do, dore do. अरे रे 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 वो देखो। Kumba hakiri ahangaha mu kigo, dore ku munsi bukeye bwaho Anjali yaje yambaye nk'umukobwa. Nakubwiye ntabwo competition ari ikintu. Anjali yikundira Cyarahuru mu ibanga, yaje yambaye nk'umukobwa. Nambaye gute ra sasa? Cyarahuru, Rahuru nta keza ke, nta nama yakugira. Yatangiye kumuseka ukuntu yambaye nk'umukobwa, yiteye make up, baramusetse, baramuseka ikigo cyose bari bamuzi nk'umuhungu. Ayayaya, barasetse. Dore Rahuru inyuma, do Rahuru araseka n'akavuyo kenshi. Sasa mu kumuseka disi byamuteye ipfunwe, ariko se baranseka iki? Nayakandagiyemo cyangwa nayisize? Baramusetse. He data, anayahumura cyangwa yagiye ababaye. Rahuru aracyaseka, Rahuru yasetse, Rahuru yanezerewe. Kaje hadisi gatangira kurira, kari kazi ngo barakishimira nk'agakobwa bo baragasetse ku maso yewe. Ariko se ni iki? Basi mbaye injiji, ngaragaye nkaho ndi umuswa. मैं बहुत पागल हूँ ना, मैं तुम्हारी तरह खूबसूरत लगना चाहती Nagira ngo nanjye ngaragare nkaho ndi mwiza nkawe. हूँ। मुझे तो कुछ आता ही नहीं। Ariko ngira ngo ntabwo nzi ukuntu babikora, ntabwo nzi ukuntu bigenza. Ati ariko Anjali uracyari mwiza. रही हो तुम। Urambeshya. देखा नहीं वो लोग कैसे हंस रहे थे। Ntabwo njya kuri bose bigenze banseka, baya ni ibigoryi bameze nkanjye. Actually तुम बहुत खूबसूरत Ni ukuri ko Imana rwose uri mwiza pe. सबसे ज्यादा Ufite ubwiza bw'umwihariko, nta wundi mu isi muhuje. लोग इतना तो नहीं है जिनके पीछे मैं भागता रहता हूँ। Ndetse ntabwo umeze nkaho ngewe iteka ryose muranirukankaho. तो तुम्हें कोई भी लड़का मिल सकता है। Ndetse mu isi ukuntu uri mwiza, umuhungu wese wifuje yagukunda, wese ushaka yagukunda. Uravugisha ukuri? Ndati yego. कोई भी Umuhungu wese wakenera yagukunda, खराब होनी चाहिए। Keretse ndabaye ari umusazi, ariko n'abari ba imirari nibo bagukunda. तुमने ये लिपस्टिक का Ariko se yakwiye lipstick? Hano mugenzi baraganiriye ku byabo bombi. Tina abareba, areba Anjali na Rawuro, abonye banezerewe ahita umugabo akanya yigendere, basigare bonyine. Taragenda dore ngo kandi Rawuro nawe aramufata mugumane. प्यार Kumba ku ruhande होता है hakuno muzehe. आना हो Urukundo ruratangaje, urukundo ni igitangaza. खुशी से हर गम से Byaba ibyishimo cyangwa agahinda biragucanga, ntago wabicangura papa. Rahul. Rahuru papa ngo iki? वाह। Ndabizi. तुम मुझसे कोई भी बात Ntabwo erega wampisha ibanga mwana wanjye. लेकिन राहुल Rahuru और कोई नहीं मिला। Nawe ndi rwose tufite wakunda uretse Rahuru papa, ariko se turekeraho. Rahul की जगह कोई और होता तब भी शायद मुझे इतना ही बुरा लगता। Erega rwose niyo yaba ari wese wakunda ibyo byambabaza kubera mwana wanjye. Rero buriya ntabwo nkeneye uwo twasangira urukundo rwawe, nkeneye unkunde njyenyine nka so, abandi bose uzabange. Papa ndagukunda. यही तो problem है। I love you too. Ariko icyo rero ni ikibazo mwana wanjye, rero nanjye ndagukunda mwana wanjye. None दिल की बात है। Wari wamubwira ko umukunda? Rawuru arabizi ko umukunda.